nabashuje mwese bene data duhurira kuri uyu murongo wa Words and Prayer ndetse nabandi batajya bawubaho ariko dusangiye kwizera dusangiye inzira igana mu ijuru mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu ni Jose muri kuganira ijambo ry'Imana uyu munsi ijambo ry'Imana tugiye kuganira ni ijambo ryiza cyane ijambo ryo kutwibutsa ko Imana yaremye ibiri ku isi yose ibyo tubona n'ibyo tutabona niyo yabiremye turabizi koko ariko uyu munsi wa gatanu kuri iyi tariki ya 15 muri uku kwa gatandatu ni umunsi utarigeze kubaho ni umunsi Imana ishaka ko kutwiyegereza ni umunsi ishaka kutwibutsa ko ari yo muremyi wa byose nubwo tubizi uyu munsi wa gatanu ni umunsi Imana yaremye ni umunsi udasa n'iyindi twabonye n'amaso ni umunsi spesiyale ni umunsi wihariye ni umunsi mwiza cyane Imana yaturemeye kugira ngo tuwubone hariho abatambutse batashoboye kubona uyu munsi hariho n'abarwayi barembye cyane batabonye ibyiza by'uyu munsi n'akazuba kavuye ariko twe abagira ubuntu reka dufate umwanya wo gushima Imana uyu munsi tuzirikana ko Imana yawuremye ku bwacu kugira ngo tunezerwe kugira ngo twishime kugira ngo twibagirwe ibyatubabaje byatambutse ahubwo dusingire ibiri imbere Imana idufitiye hari umugisha mwinshi Imana ifite kuri wowe nanjye kuko Imana yacu ni umubyeyi wacu ni umubyeyi twifuriza byiza cyane narasomye ijambo ry'Imana aho nagiye nshobora kuryumva neza nabonye ko Imana ari data Imana ni umubyeyi utwifuriza ibyiza Imana ni umubyeyi ushaka kuduha umugisha wayo ni umubyeyi ushaka kutugirira neza ariko nubwo hari ikidobya y'umwanzi ikishimisha nuko Satani yatsinzwe yaraneshejwe rwose ijana ku ijana ntabwo ibyo twabyemera ahubwo twanze imigambi ye mu bugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo uyu mwanya rero bene data bakundwa ni umwanya wo kugira ngo mbasabe twese twicishe bugufi dushime Imana kubw'uyu munsi wa gatanu yatwongereyeho ngo tubeho twongere tubeho tubeho tuyishima tubeho dushima Imana tubeho tuyihimbaza tubeho tuyikorera tuyihesha icyubahiro reka dusenge Mana yacu turagushimye cyane kubw'uyu mwanya mwiza watwongereyeho uyu mwanya mwiza uduhaye wo kugushimira ko ari wowe muremyi w'ijuru n'isi ni wowe waremye byose ndetse uyu munsi wo kwa gatanu ni wowe wawuremye ni umunsi udasa n'iyindi ni umunsi udasanzwe ni umunsi dutegerejemo ibyiza byawe umugisha aturuka mu ijuru amazi amanuka dudubiza ngo yongere aduhaze dushire inyota kuko ngo nta handi tuzashirira inyota ni muri we wenyine ni muri Yesu Kristo umwana wawe wohereje kugira ngo azaducungure aduhe ubugingo buhoraho ndagushimye mwami Mana yacu ndaguhimbaje kubw'uyu munsi mwiza watwongereyeho wa gatanu udasanzwe kugira ngo turambure ibiganza byacu twakire ibyiza dufitiye mu rugo rwawe bakoze kubyumvise byose mbyambaje mu izina rya Yesu umwami wacu amen so bene data duhurira kuri uyu murongo wa Words and Prayer mbahaye ikaze kugira ngo mwese tube mu mwanya umwe turebere hamwe ijambo ry'Imana ifunguro ry'Imana yaduhaye rituruka mu ijambo ryayo ari ryo tugiye gusoma mu gitabo cya Yeremaya igice cya 32 ku murongo wa 17 gusa haravuga ngo mu Kinyarwanda ngo yewe mwami Uwiteka dore ni wowe waremesheje ijuru n'isi ububasha bwawe bukomeye ndetse n'ukuboko kwawe kurambuye nta kintu na kimwe kikunanira amen iri jambo rigufi cyane niryo ngira ngo dutekerezeho tuganireho muri uyu mwanya havuga ko Imana yacu mwami wacu twamenye Uwiteka niwe waremesheje ijuru n'isi ububasha bwayo Imana yaremesheje ijuru n'isi ububasha bwayo nkuko tubisoma mu gitabo cy'itangiriro tubona ukuntu Imana yaremye ijuru n'isi n'ibiyirimo byose yamara kubirema ikabirema
ikareba ikabona ni byiza cyane ikongera ikarema kandi ibi byose ububasha bwayo buturuka hehe mu ijambo ryayo isi n'ibiyuzuye byose yabiremesheje ijambo ryayo yaravugaga bikaba ijambo ry'Uwiteka rifite ububasha ijambo ry'Uwiteka n'uyu munsi wa none rirarema imana uko yari iri kera n'uyu munsi niko ikiri tubyemere gutyo tubyizere gutyo niko biri nitubyemera imana hari iki igiye kurema muri twebwe gishya hari ikindi kintu igiye kurema hari ikindi kintu wabuze igiye kukugarurira igiye kungarurira igiye kundemera kuko imana yacu n'uyu munsi wa none iracyafite ubushobozi ngo byose yabiremesheje ubushobozi bwayo ububasha bwayo ngo bukomeye ndetse n'ukuboko kwe niko yarambuye ngo ntaki yinanira ukuboko kwe kurambutse arakuramburira n'uyu munsi wa none ku bibazo byawe ukuboko kwawe kugiye kurambu ukuboko k'Uwiteka kugiye kurambukira bya bintu ubona bikomeye ngo ntakinanira Uwiteka niko ijambo ry'Imana ritubwiye umwanya wa none aha nta kintu na kimwe kinanira Uwiteka hari ibyo ubona wowe ukabona bikomeye ndetse nanjye iwanjye hari ibyo mbona nkabona ari insobe ariko Imana yo mu ijuru twizera twiringiye dufite amasezerano yuko nidusaba ikintu cyose tuzagihabwa mu izina rya Yesu mubamumenye kandi bamwizera bamwemera uyu munsi wa none ni umunsi wa gatanu wo kongera gutekereza no kuzirikanira ijambo ry'Uwiteka rikomeye ndetse ry'igiciro ryo gufata neza ryo kwemera ryo kwizera tukaryemera turebe ku mwana w'umuntu ngo ahari hari icyo yanzanira ngo ahari umwana w'umuntu hari icyo azampa ahubwo dutumira amaso ku Uwiteka waremye ijuru n'isi Uwiteka ufite ububasha ukuboko kwe gufite imbaraga ukuboko kwe nta kikunanira aracyarema Imana iracyakora iracyakora ibitangaza n'uyu munsi wa none noneho yaduha umwana wa Yesu Kristo aravuga ati musabe icyo mushaka cyose mu izina rya Yesu muragihabwa Imana Uwiteka ishimwe uyu mwanya wa none aha tuyihimbaze uyu munsi wa none muri iki gitondo hari irindi jambo ryongeye kumfasha cyane nsanzwe nzi ariko ryongeye kumbera rishyashya rivuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo ibindi byose muzabyongererwa uyu munsi wa none ku giti cyanjye numvise ko urufunguzo nkwiye gufata ari ukubanza gushaka ubushake bw'Imana ngo bya bindi byose nsengera bya n'inkene ibona Imana nzabyongererwa ahangaha gushaka ubwami bw'Imana ni rwo rufunguzo rw'imigisha yanjye ni wo muti w'ibazo mfite nta kindi inzira niyo ni ugushaka ubwami bw'Imana ngo ibindi byose nzabyongererwa ijambo ry'Imana ni ukuri reka nshyire dushyire pratique ijambo ry'Imana turishyire mu bikorwa turebe ukuntu ibindi tugiye kubyongererwa nitwemera guca bugufi tugashaka shaka iki Imana ishaka iki dushakaho iki gushaka iki nshakaho nuko twashaka ubushake bw'Imana noneho ibindi byose ngo tukazabyongererwa Imana itugirire neza bene data uyu munsi wa gatanu kubera umunsi mwiza wo gutangira weekend wegera Imana usenga Imana wiha byose ukoresha urufunguzo rwo gushaka ubwami bwayo no gukiranuka kwayo ibindi byose uri gusengera uzabyongererwa mbese wari uzi ko Imana ijya iduha nibyo tutasengeye ibyo ufite byose ntabwo nigeze mbisengera nta nubwo nabiyisabye ahubwo yamenye yabonye ibinkwiye aba ari iby'impa Imana irebe igukwiye kuko iragukunda cyane n'urukundo Imana yacu ni data ukwifuriza ibyiza mbese ngo ubwo ababyeyi bawe hano ku isi bakwifuriza ibyiza bakagukorera ibyiza ngo so wo mu ijuru we ntazarutaho kugukorera ibirenze kandi ba iso na nyoko bo ni abanyabyaha ni babi bakora ibibi ariko baragukunda gukorera ibyiza Imana data yo mu ijuru rero yiteguye kugukorera ibirenze iby'ababyeyi babagukorera cyangwa bagukoreye niba utakibafite Imana gusa icyo nashakaga kukwibutsa nanjye nibutsa nuko ari so mu ijuru gukunda
kandi ishobora byose niwe muremyi wa byose niwe uri hejuru ya byose he is greater than one who's into the world ibyo nyibyo byibuke mane dufashe arakomeye kuruta umwanzi uri kutugirira nabi afite imbaraga zo gufunga iminyururu yose ya satani imana yashimye nziza cyane reka twongere dufate umwanya wo gushima imana no kuyisenga no kwibuka gukomeza gusengera abarwayi baba muri twe afite ingorane zituma badakomeza inzira ibyo byose bikurwaho mu izina rya Yesu abatarakizwa bamenye Yesu mu izina rya Yesu kuko niki Imana yaduhamagariye kuri urubuga rwacu rwa Word and Prayer n'ugusengera n'abatarakizwa kugira ngo bakizwe kuko iyi niyo ntego yacu niyo misiyo Yesu yaduhaye wo gushaka intama zazimiye reka dufatanye gusenga Mana yacu turagushimye cyane turagushimye kuri Imana ikomeye turagushimye Mana turagushimye kuri Imana nziza turagushimye kuri Imana y'urukundo turagushimye kuri Imana itugirira neza turagushimye kuri Imana ishaka kudukoresha turasabye ngo twuze umwuka wera tubashe kugukorera tubashe kukuvugira tubashe gusanga n'abandi batakuzi tubabwire abo duturanye batakuzi tuberere imbuto zikwiriye abihanye tubere ku musaraba tubereke ijuru tubereke Yesu waje kubashaka no kubapfira bamumenye Mana turagusabye ngo uduhe ubwenge bwo gukorera uduhe imbaraga tubashe dushoboze kugira ngo abantu benshi bakizwe bamenye Yesu kandi washake ubugingo buhoraho ngo ibindi byose bazabyongererwa Mana niwe muremyi w'isi niwe muremyi w'ibintu byose niwe ufite ubutware turakwakiriye twongeye kubyemera twongeye gutera igikumwe ko tuzagukurikira kandi twagukorera urakoze mwami tugire neza uyu munsi wose humugisha bene data dufatanije inzira igana mu ijuru bene data duhurira kuri urubuga rwa Word and Prayer mbasa uyu mugisha bose abarwaye muri twe n'abarwaje bafashe mu izina rya Yesu Kristo aho barwaje bakire mu izina rya Yesu Kristo ibyo ushaka byose nibyo ubona biguhesha icyubahiro abari byo duha byose mbyambaje mu izina rya Yesu mwami wacu amen bene data mbasabiye umugisha uturuka ku Mana mbifurije ibyiza byinshi mukomeze munezerwe mutangira iyi weekend Mana bagirire mwese tuzakomeza ubutaha bye bye God bless you I love you all bye bye